rukundo ntuzanyange, rukundo ntuzanyange, dore ni wowe nkunda, ni wowe nkunda nkunze ukuri nkunda nta kwiganda nakunze ntiganye, dore ni wowe rukundo rukumbi rumwe ntunze nkunda nk'udasanzwe nzaguhora udasanzwe, uko unkunda ndabikunda, uko urumpa ndabishima, uko uneza mpora mbishaka ngashima uko unshimisha. Rukundo ntuzanyange, mwiza usa n'akanyange we nahaye ibyawe, wowe umara agahinda disi ubu ndagukunda, uwankunze nkabikunda, uwankunze akanezeza akanyuzuza bikandenga akagira umutima mwiza. Ntuzanyange, naguhisemo mu bandi nkugira ingenzi, mu beza nkugira imenagitero, nkugira urumwe nk'imanzi, nanze kuguharika rukundo ngo udahangayika ngukunda ukabaho utariho disi amatama agatemba amarira, sa n'uwahumye amaso kubera ukumva ngukunda, uyu mutima wose wutware ndemeye ntura umutwaro. Rukundo ntuzanyange, kenshi mba mfite ubwoba numva ko wanyanga ubuzima bukancanga nkisanga ku muhanda, kugukunda si ibyo niga, kugushima si ibyo ntira, kukurata si ibyo numva bimba mu maraso byose, hari ubwo umutima utera iyo tutameranye neza, gutuza bwo sintuze, kuryama byo simbashe. Rukundo ntuzanyange, erega rukundo nawe urabizi uko uteye bintera ubwoba, kuko wiharira nkumva bigoye buri wese abaza gushaka, sintunze ibya mirenge sinkwiyemeyeho rwose, ngo nkunde umbone unkunde ntuzandutisha abakungu, nyabuna ntuzanyange ngo umpore ubu butindi, sinahisemo kumera ukuntu ntuzamfatanye n'iminsi. Rukundo ntuzanyange, uzambona nsa nabi wenda ntuzampunge ngo ugende, ntuzanyinube ngo umpunge, ntuzantera agahinda ngukunda, ntuzambere umutwaro ngo unsabe ibyo ntatunze, uzanyemera uko nzaza uzantera ingabo mu bitugu, hari ubwo uzansura ugataha utanyoye n'amazi atari uko ngewe mbyanze, ntuzangaye ngo umpunge. Rukundo ntuzanyange, ntuzandenganye mukundwa, hari ubwo mba ndagaturage rwose, ntuzansebye uko nsa ahubwo uzansirimure nse nkawe, wenda ubuzima buzaza, ntuzanyibagirwe mukunzi, uzagaruke nanjye undebe ntuzandenze amaso, sinkigoheka mukunzi, ndara nkora ubutitsa ngo nzakubonere byose, nzaguhorane rukundo, hehe hora hora, murumve twana twanjye nabaraza urukundo.